Makuru ki mu binyamakuru, ikiganiro utegurirwa na Radio Rwanda. Twizeye ko muri amahoro mwese aho muri muduteze amatwi, ni ikaze kandi mu kiganiro makuru cy'umunyamakuru mwabyumvise mu kirango nkuko bisanzwe. Nitwa Nyirarukundo Xavera, uri kumwe nanjye Jean Daniel Sindayigaya. Turinjira dute Jean Daniel? Reka tucyanzikire cyane ku byanditswe ku Rwanda, by'umwihariko kuri iyi nkuru ivuga ko perezida wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa yashimye mugenzi we w'u Rwanda Paul Kagame kuba yarafashije Zimbabwe kubona miliyoni 800 z'amadolari yo gufasha kugeza amashanyarazi mu bice by'icyaro cy'iyo ngiyo muri Zimbabwe. Iyi nkuru agarutswe n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye, ibyo birimo nka The Herald, The East African, The New Times, Newsday Zimbabwe, Bulawayo 24 News, The Sunday Daily, Imvaho Nshya n'ibindi, aho byandika ko perezida Mnangagwa yabigarutseho mpera z'icyumweru gishize mu ijambo yagejeje ku mbaga y'abarwanashyaka b'ishyaka rye rya ZANU-PF riri ku butegetsi. Aho niho perezida Mnangagwa yabwiye abanyazimbabwe ko perezida Kagame azaba ari umushyitsi w'icyubahiro mu muhango wo gutaha uwo mushinga wo gukwirakwiza umuriro w'amashanyarazi mu cyaro, muhango uzaba mu mpera z'uku kwezi kwa 10. Mnangagwa ati dufite umushinga mushya uzabageraho mu mpera z'uku kwezi, kandi na perezida w'u Rwanda Paul Kagame azaba yadusuye. Ibi kandi baye nyuma y'aho mvuganye nawe nkamubwira nti muvandimwe wanjye, igihugu cyacu kiri mu bihano ariko dufite gahunda yo guharanira ko buri muturage abona umuriro w'amashanyarazi aho yaba ari hose. Perezida Kagame yahise avugana n'inshuti ze atubonera miliyoni 800 z'amadolari y'Amerika. Iyo rero niyo gahunda izaba imuzanye hano iwacu, azaba aje gutangiza ku mugaragaro icyo gikorwa remezo. Perezida Mnangagwa n'umunezero mwinshi akaba yaravuze ko mu gihe gito kiri imbere buri muturage wese wa Zimbabwe azaba yagejejweho umuriro w'amashanyarazi aho yaba ari hose mu gihugu cye cya Zimbabwe. Ibinyamakuru n'ibitangazamakuru kandi bikanandika ko iyo gahunda yo kugeza amashanyarazi ku baturage bose ba Zimbabwe huye n'iy'u Rwanda rugeze kure rushyira mu bikorwa mu ntego rwihaye yo kuba rwacaniye abaturage bose bitarenze mu mwaka wa 2024. Perezida Mnangagwa akaba yarakomeje agira ati iyo ugeze mu Rwanda ukareba ibyo perezida Kagame yakoze mu bice by'icyaro usanga biteguye neza, biri kuri gahunda. Mu Rwanda bakorera hamwe bayifashijwemo na guverinoma yabo, ni nayo mpamvu nta muryango n'umwe usigara inyuma kubera ko buri rugo rufashwa kwivana mu bukene. Yashimangiye ko umushinga wo kugeza amashanyarazi mu cyaro cya Zimbabwe waje ugwa mu ntege gahunda y'igihugu yo kongera amajyambere mu cyaro, ukaba na kimwe mu bisubizo bikemura ibura ry'umuriro w'amashanyarazi rya hato na hato mu gihugu cye. Dukomereza iki kiganiro mu kinyamakuru The New Times ku nkuru igira iti kijondanye. Igira iti Afrika si umugabane w'ibibazo, niko perezida Kagame avuga. Nibyo banditse mu cyongereza ngo Africa is not a continent of problems, says President Kagame. Iki kinyamakuru kikandika ko umukuru w'igihugu yabigarutse ejo bundi ku wa 4 ubwo yabwiraga urubyiruko rusaga 9,000 rwitabiriye inama ya Youth Connect Africa ikoraniye hano i Kigali. Yababwiye ko hari bo mbaraga za Afrika bakaba ari nabo bayobozi b'ejo hazaza h'uyu mugabane. Yavuze kandi ko nubwo Afrika hari ibibazo bimwe na bimwe ifite, ngo ibyo ntibisobanuye ko hari umugabane w'ibibazo. Xavera ati Afrika ntabwo ari umugabane w'ibibazo, oya habe na gato. Nibyo hari ibibazo, ariko se ni hehe utabona ibibazo? Ibibazo biri hose ku isi, niyo mpamvu dukwiriye kwita ku bibazo byacu, ariko ntabwo turi umugabane w'ibibazo. Nibura dukwiriye nk'abayobozi gukora ibishoboka tukabona ko urubyiruko hari abafatanyabikorwa mu rugendo rwacu rw'iterambere. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavuze ko abayobozi bafite inshingano zo gutega amatwi urubyiruko no gukorana narwo. Yagiriye inama urwo rubyiruko yo gukorana umwete kandi mu mucyo, ariko avuga ko nta ntumbero nta musaruro bitanga. Ati tugomba kumenya abo turi bo, aho dushaka kugera, ibyo byose bikaba mu ntekerezo zacu kandi tukagira icyerekezo. Hamwe n'icyo cyerekezo ushobora kongeraho ikinyabupfura. Ikinyabupfura kiratuyobora, gituma dushobora kumenya uko twitwara yaba ku giti cyacu cyangwa se muri sosiyete. Perezida Kagame akaba yarabajije urubyiruko niba hari umuntu baba bazi wagize icyabura kubera ikinyabupfura, ababwira ko ibyo umuntu yaba arimo byose mu buzima ikinyabupfura gikenerwa. Yanagarutse ku mateka y'u Rwanda avuga ko mu myaka 28 ishize rwahungabanya, ariko habaho gukora cyane no gukorera hamwe igihugu kirongera kirasanwa. Ati icyo cyerekezo niryo shingiro ry'ibyo dukora byose. Iteka mpora nshimira abanyarwanda kubwo kuba barabyumvise kandi bagashyira mu bikorwa ayo mahame atugejeje aha turi. Uretse iyi nama y'ihuriro ry'urubyiruko rwa Afurika, mu Rwanda hanakoraniye n'indi nama y'ihuriro y'145 y'inteko zishinga amategeko ku isi. Inama yatangijwe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, akabwira abayitabiriye ko bakwiye kumva ko batagera ku nshingano zabo zo guhagararira abaturage, abagore batabigizemo uruhare
bukomeye Xavier. Ibi nabyo nk'uko byagarutsweho n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru bitandukanye by'aha mu Rwanda, umukuru w'igihugu yibukije abitabiriye iri huriro ko ku isi yose inteko zishinga amategeko zihari kugira ngo zirengere inyungu z'abaturage, ariko yungamo ko ibyo bitagerwaho abagore batabigizemo uruhare rugaragara. Ati iyi ntego ntishobora kugerwaho hatabayeho uruhare rwuzuye kandi rugaragara rw'abagore mu nteko zacu, cyane cyane mu myanya y'ubuyobozi. Yanavuze ko nubwo hari ibigenda bigerwaho, ubusumbane hagati y'abagore n'abagabo bukomeje kwiyongera. Perezida Paul Kagame anakomeza avuga yuko gushyiraho ibipimo hari intambwe bifasha gutera, ariko nanone bidakemura ibibazo byose by'ubusumbane mu nteko zishinga amategeko ndetse no muri sosiyete muri rusange. Yagaragarije abitabiriye iyi nama ko hakenewe gushyirwaho amategeko ahamye na politiki, byose bigamije gushimangira ishyirwa mu bikorwa ryayo ndetse no gutanga umusaruro. Akaba yarakomoje ku ruhare runini abagore bagize mu rugamba rwo kubohora u Rwanda, ndetse uyu munsi bakaba bari mu bikorwa byo kubungabunga amahoro hirya no hino ku isi. Ati abagore bakomeje kuba igice cy'ibanze cy'urugendo rwo guhindura u Rwanda. Benshi bitabiriye ibikorwa byo kubungabunga amahoro ku mugabane wa Afurika. Umukuru w'igihugu kandi yibukije ko kurwanya ubusumbane bushingiye ku gitsina ari inshingano zidasiga buri wese, ndetse ko abagabo bakwiriye guhaguruka bakabigaragaza, ntibabe abo kurebera gusa, kubera ko ngo ari ingenzi cyane mu kurwanya imyumvire mibi ifitwe n'abagabo bamwe na bamwe, bikagira uruhare mu gutuma hatagira igihinduka. Xavier, Perezida Paul Kagame yongeye gushimangira ko inteko zishinga amategeko zikwiye kugira uruhare mu gushyiraho amategeko yo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Ati guhakana no gupfobya jenoside bigenda byiyongera, bikaba ikibazo ku mahoro n'umutekano ku isi hose. Yanagaragaje ko nubwo kuva kera amagambo y'urwango n'amakuru agoramye byahozeho, ariko uyu munsi imbuga nkoranyambaga ngo zifite uruhare runini muri ibi bikorwa, bityo asaba ubufatanye bw'inteko zishinga amategeko mu kubirwanya. Ati hakenewe ubufatanye hagati y'inteko zishinga amategeko kugira ngo dukureho izo mbogamizi zose zo guhana icyaha cy'uburyo ubwo ari bwo bwose butesha agaciro ikiremwamuntu n'ivanguramoko ku isi hose. Yanavuze ko nubwo ibibazo bibangamira demokarasi n'amahoro bigaragara mu bice bimwe na bimwe bya Afurika, atari yo yonyine gusa inyura mu bihe nk'ibyo, kubera ko ngo hari n'ibindi bice by'isi usanga bifite ibibazo bibangamira umutekano, bikagira ingaruka kuri demokarasi zaho. Perezida Paul Kagame yibukije abateraniye muri iri huriro ry'145 ry'inteko zishinga amategeko ku isi ko ubufatanye mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside bigomba kurenga gushyiraho amategeko, ahubwo bikajyana no kumenya ko dusangiye ubumuntu ku bw'iterambere ry'imibereho myiza ya sosiyete no kurinda ibisekuruza bizaza. Xavier, reka duhindure ingingo. U Rwanda rusanga ibisubizo by'ibibazo bya Kongo Kinshasa bitagomba gushakirwa hanze y'icyo gihugu, ahubwo ngo bikwiye gushakirwa imbere muri cyo. Iyi nkuru dusoma muri The New Times ikavuga ko byagarutsweho ku wa gatatu w'iki cyumweru n'uwungirije ambasaderi w'u Rwanda mu muryango w'abibumbye Robert Kayinamura, ubwo yasubizaga intumwa ya Repubulika na Demokarasi ya Kongo aho muri Loni, Bwana George Nzongola Ntaraja, wihandagaje akavuga ko u Rwanda rwiba ingagi na shempanze arizo mpundu z'igihugu cye. Ibi kandi Bwana George Nzongola Ntaraja ngo yabivuze atari nabyo abajijwe, kubera ko aho muri Loni jondanye bari bazinduwe no kuganira ku bibazo by'Uburusiya na Ukraine, ariko ahawe ijambo ngo agire icyo avuga asubiza ibyo atabajijwe. Iyi nkuru ya The New Times igakomeza ivuga ko ahariho rero uwungirije uhagarariye u Rwanda muri Loni yahise nawe amusubiza avuga ko Repubulika na Demokarasi ya Kongo ikwiye gufasha hasi u Rwanda, ahubwo agashaka uburyo ikemura ibibazo byayo ititwaje abandi. Bwana Robert Kayinamura yabwiye Nzongola Ntaraja ko u Rwanda rufite ingagi zarwo zizwi ku isi yose, ndetse ko ngo n'ikimenyimenyi kuva muri 2005 u Rwanda rugira igikorwa cyo kwita abana b'ingagi, kikitabirwa n'abantu banyuranye kandi bakomeye baba bavuye hirya no hino ku isi. Ati ngira ngo ibyo si ibyo kugibwaho impaka, ingagi z'u Rwanda zirazwi ku isi yose. Ambasaderi Kayinamura yanibukije ko igihe cyose Repubulika na Demokarasi ya Kongo yegereje amatora ishaka ibirego bidafite ishingiro ikabigereka ku Rwanda, ariko amatora yarangira bya birego bikazimira. Xavier, naho ku bijyanye n'ingingo yari yabazinduye kuganiraho y'Uburusiya na Ukraine, u Rwanda rwashyigikiye umwanzuro w'umuryango w'abibumbye usaba ibihugu kutemeza ko uduce tune twahoze ari utwa Ukraine duhinduka intara z'Uburusiya. Iby'iri tora ryabereye muri Loni ku wa gatatu w'iki cyumweru, reka tuze kubigarukaho mu gice cy'ibyanditswe hanze y'u Rwanda, ahubwo Xavier twegure imvaho nshya aho bagira bati inshingano y'abayobozi ni ugushakira abaturage ibisubizo. Iki kinyamakuru cyandika ko ibi byavuzwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean Marie Vianney Gatabazi abibwira abayobozi bari bitabiriye umwiherero w'umunsi umwe wahuje ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera n'abafatanyabikorwa bako. Yababwiye ko inshingano y'abayobozi ari ugushakira ibisubizo abaturage bagatekereza ku cyabateza imbere. Yongeyeho ko gushyira hamwe aricyo cy'ingenzi, yibutsa abayobozi ku nzego zose kuzirikana inshingano ikomeye bafite yo gutuma umuturage amererwa neza. Minisitiri Gatabazi yabasabye kandi kugira icyerekezo giteza imbere umuturage, kugena imiturire inoze inazirikana abafite amikoro aciriritse, kugira ubuhinzi buteye imbere bugamije kwihaza no gusagura
gusagurira isoko, kwita ku iterambere ridasigana no gukemura ibibazo by'abaturage ndetse no kwegera abo baturage. Xavier, reka ibyo tubireke jondanya, ahubwo twerekeza amaso mu gitangazamakuru Igihe, ari naho duhinira ibyanditswe ku Rwanda, aho banditse ngo inkwano n'inyigisho za Bibiliya biracyari mu bibangamiye ihame ry'uburinganire mu Rwanda. muti gute se kandi? Igihe cyanzika kivuga ko byavugiwe i Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda habereye ibiganiro byari bigamije kwimakaza imiyoborere myiza n'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, hari mu cyumweru cyahariwe kwizihiza isabukuru y'imyaka 30 impuzamiryango Profame Twese Hamwe imaze ishinzwe. Mu bitekerezo byatanzwe n'abayobozi mu nzego zitandukanye, Xavier, bari babyitabiriye bagaragaje ibibazo bikibangamira uburinganire n'ubwuzuzanye, basaba ko byakwibandwaho bigakemurwa kugira ngo intego yifuzwa ibashe kugerwaho. Muri ibyo biganiro hagaragajwe ko ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ritarumvikana neza mu baturage, ariko cyane cyane mu bice by'icyaro, ndetse nka Visi Perezida w'inama njyanama y'akarere ka Muhanga witwa Nshimiyimana Gilbert yavuze ko ngo asanzwe ari umuyobozi w'ishuri, ariko ngo yatunguwe no kubona abana b'abahungu bamubwira ko ngo bafite ikibazo gikomeye cyuko ngo nta mukobwa basangirira ku meza amwe ku ishuri ngo bogereza amasahani. Ni ibintu byamutunguye kuba ngo abo bana b'abahungu bafite iyo myumvire bakiri bato, ariko akurikiranye ngo asanga bayikura iwabo mu ngo. Ati natunguwe no kubona umwana wo mu mashuri yisumbuye akeneye undi muntu kandi noneho umukobwa wo kumwogereza isahani. Ati nuko mu muryango ahava bihari. Hagaragajwe kandi ko mu muco nyarwanda hari ibirimo bibangamira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, bityo bikaba bikwiye kuvugururwa bikajyana n'igihe isi igezemo. Xavier, hatanzwe urundi rugero rw'inkwano ngo iri mu bituma uburinganire n'ubwuzuzanye bitagerwaho, kuko ngo hari umugabo wumva ko kuba yarakoye umugore asa naho yamuguze, ngo bigaterwa nuko hamwe na hamwe hari aho baciririkanwa ku mafaranga y'inkwano nk'aho ari igicuruzwa bari kugura mu iduka. uwatanze iki gitekerezo akaba yaragize ati umugabo akaba afite iyo myumvire, akabwira umugore ngo narakwishakiye ndagukwa ubwo uri uwanjye. Ku bantu bataratera imbere mu mitekerereze rero usanga icyo nacyo ari ipfundo rituma abantu batumva vuba iyo politiki ya leta. kubwe kuri uyu nyine nyiri igitekerezo basanga bakwiye kwigisha abantu ko ari ubwuzuzanye, kuko abagabo bamwe batumva ukuntu baringanira n'umugore bashatse bakanamukwa. Yakomoje no ku bagore bari mu nzego z'ubuyobozi n'abandi bajijutse, avuga ko ngo hari abafite imyitwarire itari myiza isa naho bashaka kwihimura ku bagabo. Ati umugore akavuga ngo umugabo niba ataha saa 5 nanjye ndataha saa 5, niba ajya mu kabari nanjye ndakajyamo. Iyo nayo ni imico mibi tugomba kwitaho igakosorwa. Mu bitekerezo byatanzwe kandi hagaragajwe ko inyigisho zo muri Bibiliya zitangwa n'abihaye Imana ko nazo hari aho zibangamira uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'abagabo n'abagore. Xavier, umwe mu bari mu biganiro atanze urugero rw'ahanditse ko umugore ngo yavuye mu rubavu rw'umugabo. Ati abanyamadini badufasha byinshi kandi babishatse n'iki kibazo bakidufasha kandi kigashoboka. Muri Bibiliya hari aho bigisha ngo umugore yavuye mu rubavu rw'umugabo, ariko kuba yaravuye mu rubavu rwawe ntakwiye gufatwa nk'umucakara wawe. uyu rero agasanga abanyamadini bakwiye kubanza kumva ibyiza by'uburinganire n'ubwuzuzanye bakabisobanukirwa, noneho bagafasha no mu kubyigisha abayoboke babo. Turacyabasomera ibyasohotse mu nyamakuru n'itangazamakuru bitandukanye. Reka twerekeze ku byanditswe hanze y'u Rwanda, noneho Jean Daniel tuherera kuri iyi nkuru ya Jeune Afrique igenewe abafatabuguzi bayo, ikaba ifite umutwe ubaza uti iki Jean Daniel? Ubaza uti RDC, Côte d'Ivoire, Mali, trop de partis tuent la démocratie. Reka tugenekereze mu kinyarwanda, buriya bishatse kuvuga ngo amashyaka menshi yica demokarasi mu bihugu bya Congo, Kinshasa, Côte d'Ivoire, Mali n'ahandi. Iyi nkuru ya Jeune Afrique igatangira ivuga ko mu gutunganya neza politiki y'amashyaka menshi no gukumira amashyaka y'abaringa n'abakandida bafatwa nk'ibikinisho bya politiki, ibihugu byinshi byashyizeho amategeko akarishye yo kubibuza, amategeko yiswe rutangira. Gusa abatavuga rumwe n'ubutegetsi buba buriho mu gihugu runaka babibona nko gufunga urubuga rwa politiki. Iyi nkuru ya Jeune Afrique ikomeza ivuga ko hari inyito zihabwa amashyaka badakomeye, nk'aho muri Senegal bayita telecentre, muri Guinea bakayita utuzu twa za telefone, bisobanuye ko abayoboke bose baryo bashobora guhurira ahantu hatoya hashoboka bagakora inama y'ishyaka ryabo, kubera ko n'ubusanzwe baba bagerwa ku mashyi. Muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo, aho ishyaka riba ribarirwa abaturage 150, haboneka amazina bahimba ayo mashyaka, nk'aho rimwe bayita amashyaka yo mu bikapu, ubundi bakayita amashyaka yo mu tubati. Bene ayo mashyaka
mashyaka yiyomeka ku mashyaka manini kugira ngo abashe kugira uruvugiro cyangwa se agaragaze ko nayo afite imbaraga. Xavera Jeune Afrique mu busesenguzi bwayo ku mitwe ya politiki muri Afurika ikanzura ivuga ko izo nyito zonyine zigaragaza uburyo amashyaka yacagaguwemo ibice byinshi zikanagaragaza ishusho ya demokarasi iri mu bihugu bitandukanye. Ibi ngo biboneka cyane muri Afurika y'Uburengerazuba niyo hagati havutse amashyaka menshi mu ntangiriro z'imyaka ya za 90. Jean Daniel Xavera, ubwo dukomoje ku mitwe ya politiki muri Afurika tunabasomere n'iyi nkuru yo ku rubuga rwa radio RFI, ni radio y'Abafaransa, ivuga uko iyo mitwe ibona amafaranga yo gukoresha, aho ngo iyo nkunga y'amafaranga iva kuri zeru mbese ubusa ikagera kuri za miliyoni nyinshi z'amayero bitewe n'igihugu. Iyi nkuru yasamiwe hejuru n'ibindi bitangazamakuru birimo Yahoo News, Sene Plus, Africa Infomedia no kuri Flipboard, igatangira ivuga ko muri Afurika hari amategeko menshi agenga ibyo gutera inkunga amashyaka, yaba inkunga ya leta yaba n'inkunga y'abikorera. Ibi ngo kandi byimakaza politiki yo gukorera mu mucyo, nubwo ngo ayo mategeko adatanga uburyo bunononsoye bwo kugenzura imikoreshereze y'amafaranga iyo mitwe ya politiki iba yabonye. Ku birebana n'inkunga ya leta ihabwa imitwe ya politiki muri Afurika, ngo hari aho iyo mitwe itabonwa n'urwara rwo kwishima nko mu bihugu bya Nigeria, Misiri, Sudani, Botswana no mu bihugu byinshi byo muri Afurika y'Uburengerazuba. Hari kandi naho leta ikora mu isanduku yayo igafasha imitwe ya politiki nko muri Maroc, aho iyo nkunga ari akayabo kagera kuri miliyoni 33.5 z'amayero, cyane cyane mu bihe by'amatora y'abadepite n'inzego z'ibanze. Ahandi nko muri Kenya, Jean Daniel, no muri Afurika y'Epfo, iyo nkunga ku mitwe ya politiki igera kuri miliyoni 8 na miliyoni 9 z'amayero, akenshi kandi ngo ava mu bikorera, baba b'imbere mu gihugu baba nabo mu mahanga. Gusa ngo hari ingano y'amafaranga yemewe yarenze iyo ngano yashyizweho n'itegeko, bimenyeshwa komisiyo y'amatora. Muri Nigeria, Xavera, guhera muri 2010 nta faranga rya leta riva mu isanduku yayo ngo rijye mu mitwe ya politiki. Amafaranga y'abikorera nayo yashyiriweho umupaka ntarengwa, aho itegeko rishya ryo muri uyu mwaka wa 2022 rivuga ko umukandida mu matora w'umukuru w'igihugu, mbese ushaka kuzaba perezida, na mu matora y'umwaka utaha wa 2023 ngo atagomba kurenza miliyoni 12 z'amayero ahawe n'abikorera, mbese ngo ntagomba kurenza miliyari 12 uvunje mu mafaranga y'u Rwanda. Ku yindi myanya, uyamamaza kuba guverineri ntagomba kurenza miliyoni 2,300, ayo ni amayero. Ku badepite ntagomba kurenza angahe, Jean Daniel? Ntagomba kurenza 165 by'amayero, naho kuri senateri nawe hari atagomba kurenza. Ntabwo agomba kurenza 235 by'amayero mu bikorwa byo kwiyamamaza. Muri Kenya, itegeko rigenga amashyaka ryo muri 2011 rigena ko leta iha amashyaka inkunga ingana na 0.3% by'amafaranga yinjiye mu isanduku ya leta avuye mu misoro y'abaturage. Nko mu mwaka wa 2021 leta yahaye hafi miliyoni 8 z'amayero amashyaka 73 yemewe muri icyo gihugu. Ibi ngo byakozwe mu rwego rwo kwimakaza demokarasi, Jean Daniel, mu rwego rwo kwirinda imvururu za nyuma y'amatora nk'izo muri 2007-2008 zahitanye abarenga 1,000, abandi 600 bagakurwa mu byabo. Ntitwakwanzura iyi nkuru Xavera irebana n'imitwe ya politiki muri Afurika tutababwiye ko muri Afurika y'Epfo hatangijwe ikigega FIDEMO, Innovation Foundation for Democracy, cyo gucengeza demokarasi mu rubyiruko rwo kuri uyu mugabane wa Afurika, dore ko ari nawo ufite urubyiruko rwinshi kurusha indi migabane yo kuri isi ya rurema. Nk'uko byanditswe na News 24 na African News, mu cyumweru gishize nibwo iki kigega cyatangijwe mu mujyi wa Johannesburg ku gitekerezo cyagizwe mbere na mbere n'umunyakameruni Achille Mbembe, umuhanga mu mateka no muri filozofiya ari ryo bonesha bwenge. Igitekerezo cye kimaze umwaka kubera ko yagitangiye mu nama ya Afurika n'Ubufaransa yabereye i Montpellier hagati y'abajene b'abanyafurika na Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa. Muri icyo kigega cya mbere cyo kwimakaza demokarasi muri Afurika, ku ikubitiro cyatangiranye miliyoni 50 z'amayero, mbese miliyari 50 uvunje mu mafaranga y'u Rwanda, zikazakoreshwa mu gihe cy'imyaka 5 iri imbere. Ibyo tubireke nabyo. Ibihugu 6 byo mu burengerazuba bw'isi birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza byahagurukiye kurangiza intambara yo muri Ethiopia igiye kumara imyaka 2 hagati y'ingabo za guverinoma iyobowe na Minisitiri w'Intebe Dr. Abiy Ahmed n'inyeshyamba za TPLF zo mu ntara ya Tigre, y'intara iherereye mu majyaruguru ya Ethiopia. Ni inkuru yo mu binyamakuru n'ibitangazamakuru bya The Africa Report, Relief Web, Business Ghana, African News, Vatican News na The Reporter Ethiopia. Itangira ivuga ko ibyo bihugu 6 byasohoye itangazo kuwa 3 w'iki cyumweru risaba impande zombi guhita zihagarika imirwano zikitabira ibiganiro byazigeza ku gahenge. Iyi mirwano yubuye mu kwezi kwa 8 nyuma y'amezi 5 yarashize hariho agahenge ko korohereza ibikorwa by'ubutabazi no gutanga imfashanyo mu gace ka Tigre. Impande zombi zitana ba mwana kuwa bari we nyirabayazana wo kubura iyo mirwano.
inavugwamo ingabo za Eritrea ku ruhande rwa guverinoma ya Ethiopia nubwo Eritrea itabikozwa jondanye. Mbese irabigarama ibyo bihugu bitandatu ari byo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza, Ubuholandi, Denmark, Ubudage na Australia, bikaba kandi byamagana uko kwivanga kw'amahanga mu ntambara yo muri Ethiopia kuko ngo umuti wayo utazava mu munwa w'imbunda. Habe namba hagati aho kandi amashyaka atatu akomeye muri Tigre haranenga bikomeye umuryango wa Afurika yunze ubumwe kuba warananiwe gutegura ibiganiro by'amahoro byari biteganyijwe kubera muri Afurika y'Epfo mu mpera z'icyumweru gishize, aho uyu muryango wari wagennye abahuza babo batatu barimo Uhuru Kenyatta wahoze ari perezida wa Kenya na Olusegun Obasanjo wabaye perezida wa Nigeria, akaba kandi ari n'intumwa idasanzwe ya Afurika yunze ubumwe mu kibazo cy'iyo ntambara. Ntihavugwa igihe ibyo biganiro bishobora kuzabera. Muri Nigeria twahinduye ingingo ejo bundi kuwa kane urukiko rw'ubujurire rwavanyeho ibirego byose birimo n'icy'iterabwoba byashinjwaga Nnamdi Kanu ukuriye umutwe wa IPOB waciwe muri icyo gihugu ukaba uharanira ko agace ka Biafra kitandukanye na Nigeria kakigenga. Muti murabikura he turabisomera muri Vanguard, Sahara Reporters, The Punch, Premium Times, Channels Television no ku rubuga rwa BBC y'Icyongereza. Ibi binyamakuru n'ibitangazamakuru bivuga ko urukiko rwashingiye ku kuba Nnamdi Kanu yarafatiwe mu mahanga mu buryo budakurikije amategeko, hakiyongeraho kuba yaroherejwe muri Nigeria hatubahirijwe amategeko. Uyu mwanzuro w'urukiko rw'ubujurire Xavera ngo ni urucantege kuri guverinoma ya Nigeria yari ifunze Kanu kubera ibyaha bitandukanye birimo ubugambanyi n'ibifitanye isano n'iterabwoba. Byose bikaba bishingiye ku kuba Kanu ayoboye umutwe ushaka ko abaturage baba Igbo bo muri Biafra bigenga. Biafra ikaba iherereye mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Nigeria. Nibyo uyu mugabo Kanu w'imyaka 55 y'amavuko ufite na pasiporo y'Ubwongereza yahunze Nigeria muri 2017 jondanye mbere y'uko afatwa agasubizwa muri icyo gihugu muri 2021 avuye muri Kenya. Ariko iki gihugu cya Kenya kirinze kugira icyo kivuga ku birebana n'uruhare cyaba cyaragize mu gusubiza Kanu muri Nigeria wabanje gushinjwa ibyaha 15, 8 muri byo akaza kubivanirwaho. Nnamdi Kanu yabanje gutabwa muri yombi muri 2015 ariko aza guhunga Nigeria ubwo yararekuwe ku ngwate. Ibyo nabyo turabiretse. Ibihugu bya Afurika byongeye kutavuga rumwe ku ngingo kwamagana Uburusiya kubera icyo umuryango w'abibumbye wise ukwigarurira tumwe mu duce twa Ukraine binyuze mu matora ya referendum tukabwiyomekaho nk'ingaruzwa muheto. Kuwa gatatu w'iki cyumweru Xavera nibwo inteko rusange ya Loni yatoye umwanzuro wamagana kandi ukanegura ibyakozwe n'Uburusiya nyuma yaho iki gihugu gitambamiye umwanzuro nk'uwo mu kanama k'uyu muryango gashinzwe umutekano ku isi hari mu kwezi gushize kwa 9 ubwo Uburusiya bwakoreshaga ububasha bwabwo bwa veto nka kimwe mu bihugu bitanu bifite icyicaro gihoraho muri ako kanama. Ibinyamakuru n'ibitangazamakuru birimo The Guardian, France 24, Bloomberg, Jeune Afrique, Africa News, The Africa Report, Le Monde n'ibindi bitandukanye byanditse ku bihugu 30 bya Afurika aribyo byashyigikiye uwo mwanzuro wa Loni wamagana Uburusiya jondanye. Ibindi 19 byarifashe harimo na Eritrea mu kwezi kwa gatatu itarashyigikiye umwanzuro wa Loni wamaganaga icyo gihe intambara Uburusiya bwashoje muri Ukraine mu kwezi kwa kabiri ubu akaba bagiye gushira amezi 8 rugishyiditse. Mu bindi bihugu bya Afurika byifashe kuwa gatatu w'iki cyumweru harimo Mali, Centrafrica, Ethiopia, Congo Brazzaville, Afurika y'Epfo, Sudan, Uganda ndetse na Zimbabwe. Bitatu muri ibyo byasuwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Uburusiya Sergei Lavrov mu kwezi kwa 7. Ibyo bikaba ari bihe ni Congo Brazzaville, Uganda na Ethiopia. Ni mu gihe ibihugu bya Burkina Faso, Cameroon, Djibouti, Guinea Equatorial na Sao Tome byo bitagaragaye muri iyo nteko rusange ya Loni mu gihe cy'itora kuko byari byasibye uwo munsi. Byarasibye ntibyishoboreye. Mu ntangiriro z'uku kwezi kwa 10 jondanye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ukraine Dmytro Kuleba yagendereye Afurika kugira ngo agerageze kureba uko yavana abayobozi b'ibihugu ku ruhande rw'Uburusiya. Gusa urugendo rwe rw'iminsi 10 yarusoje igitaraganya nyuma y'aho Uburusiya bukajije umurego mu kurasa ibisasu bya misile ku gihugu cye mu cyo bwise kwihimura kubera icibwa ry'ikiraro cya Crimea ryabaye kuwa gatandatu ushize rikigambwa na Ukraine. Muri rusange iyi nkuru yanzura yibutsa ko inteko rusange ya Loni igizwe n'abanyamuryango 193 yateranye huti yemeza umwanzuro wamagana referendum z'Uburusiya mu ntara enye za Ukraine. Umwanzuro watowe n'ibihugu 143 biwushyigikiye, 5 birawurwanya naho 35 birifata harimo Ubushinwa, Ubuhinde, Pakistan na Afurika y'Epfo, nubwo nta ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitari zagize ngo zibiguyaguye. 5 byawurwanyije byivuye inyuma birimo nyirubwite Uburusiya, ibindi bikaba bihe Belarus, Syria, Korea ya Ruguru na Nicaragua. Nyuma yo kuwa gatatu ibihugu bya Afurika bicitsemo kabiri kubera Uburusiya nyine bukiye bwaho kuwa 4 Xavera Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Ukraine Dmytro Kuleba yagize ati
yagize ati Africa and Ukraine in the same boat. bishatse kuvuga ngo Afurika na Ukraine biri mu gatebo kamwe tugenekereje mu Kinyarwanda. Muri iyi nkuru ya Africa News, Minisitiri Kuleba yasobanuye ko buri gisasu cya rokete cy'Uburusiya kidahitana gusa abanya-Ukraine kubera ko kinagira ingaruka ku buzima n'imibereho y'abanyafurika muri rusange. Hari mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ryo muri Afurika yifashishije ikoranabuhanga rya video, ikiganiro kibanze by'umwihariko ku ngaruka z'intambara ku kibazo cy'ibura ry'ibiribwa ku isi. Aha niho yavugiye ati erega turi mu bwato bumwe. Aterega Africa and Ukraine in the same boat. Ukraine n'Uburusiya bikaba biri mu bihugu bya mbere ku isi bigemura mu mahanga ibinyampeke byiganjemo ingano, ariko kuva hatangira intambara ibishyamiranyije mu kwezi kwa kabiri Xavera, ibiciro by'ibyo binyampeke byahise bihanikwa ndetse umugabane wa Afurika uza mu ba mbere bahababariye. Na n'ubu kandi bakihababarira. Nubwo bimeze gutya ariko jondanye, Minisitiri wa Ukraine akishimira ko ibihugu bine bya Afurika yabashije gusura mu ntangiriro z'uku kwezi ari byo Senegal, Cote d'Ivoire, Ghana na Kenya, byashyigikiye umwanzuro wa Loni wamagana Uburusiya nyuma yo kwiyomekaho intara enye za Ukraine binyuze muri referandumu itarakiriwe neza n'amahanga yiganjemo ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ku bihugu byifashe, Dimitro Kuleba asanga ari intambwe igana mu nzira nziza, kuko ngo mbere byari byararwanyije umwanzuro mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka wahamaganaga Uburusiya kuba bwaravogereye igihugu cye cya Ukraine. Abajijwe ku magambo aherutse kuvugwa na Perezida wa Kenya William Ruto ko nta cyamubuza kugura mu Burusiya ibikomoka kuri petrole, Bwana Kuleba tikijondanye ati Kenya yatoye ishyigikiye umwanzuro ku wa gatatu. Tuyobowe kandi ko nk'igihugu cyigenga ifite uburenganzira ntavogererwa bwo gukora icyo ishaka ntawe ihagaze ku gakano. Umuryango umwe bw'Uburayi n'uwo gutabarana mu bya gisirikare wa OTAN cyangwa se NATO uti mu gihe Uburusiya bwakwibeshya bukarasa ibisasu bya kirimbuzi kuri Ukraine bwabyicuza kubera ko ingabo zabwo zahita zirimburwa n'abo mu burengerazuba bw'isi. Iyi nkuru yo muri Libre Belgique ku rubuga rwa Radio RFI, muri Nouvel Observateur, Le Figaro na Le Parisien ikavuga ko ibyo guhindura ibisenzegeri ingabo z'Uburusiya byatangajwe ejo bundi ku wa kane mu nama y'abaminisitiri b'ingabo bo mu muryango wa OTAN yabaye ejo bundi nyine ku wa kane i Buruseli mu Bubiligi Xavera. Muri iyo nama ibihugu 15 birangajwe imbere n'Ubudage byasabye ko Ukraine yarushaho gufashwa mu bwirinzi bwo guhangana n'ibitero byo mu kirere bigabwa n'Uburusiya. Umuryango umwe bw'Uburayi na OTAN byatangarije hamwe ko biteye impungenge n'imvugo ihozwa mu kanwa n'Uburusiya ko bushobora gukoresha ibisasu bya nucleaire. Biburira rero Uburusiya ko butamenya ikibukubise ku buryo ingabo zabwo ngo zitakongera kuvugwa ku isi ukundi. Umunya-Espagne Josep Borrell Fonteles, Vice Perezida wa Komisiyo y'Umuryango umwe bw'Uburayi akaba n'umuyobozi mukuru w'ububanyi n'amahanga na politiki y'umutekano muri uwo muryango, ati kijondanye ati igitero icyo ari cyo cyose cya kirimbuzi kizagabwa kuri Ukraine kizabonerwa igisubizo, atari igisubizo cya kirimbuzi ahubwo ari igisubizo cya gisirikare kitigeze kibaho, ku buryo kizarimbura burundu ingabo z'Uburusiya bikozwe n'ibihugu by'umuryango umwe bw'Uburayi na OTAN. Naho Minisitiri w'Ingabo wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Lloyd Austin ati n'iby'ubwenge buke gukangisha no guhoza mu kanwa ibisasu bya nucleaire. Yongeyeho ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigenzurira hafi uko Uburusiya buhagaze mu ntwaro za kirimbuzi arizo nyine za nucleaire. Gacamigani ni wagize uti kijondanye yagize ati ugwiga ubutwari muratabarana. Suko reka dusoreze kuri uyu mujuru udasanzwe yateruye amaturo yari mu rusengero rwo muri Kenya akayabangira ingata agenda avuga ngo iki? Akayabangira ingata agenda avuga ati hapfu wavutse ndayatwaye ruzaca Imana. Tekereza ngo aravuga Imana kandi yibye. Iyi nkuru yabaye kimomo kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru aho yanditsweho n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye birimo Nairobi News, The Standard, Daily Nation, Radio Harris, aho byandika ko polisi ya Kenya nayo yemeje ko irimo guhigisha uruhindu uwo mujura kabuhariwe wari usanzwe ari n'umuzamu w'urwo rusengero rwa ACK All Saints Mountain View ruherereye ahitwa Kangemi hari mu nkengero z'umurwa mukuru Nairobi. Uyu muzamu rero utarigeze akangwa n'amategeko 10 ya Musa cyane cyane rigira riti ntuzibe, we yibyemo akayabo ka miliyoni 1,500,000 by'amashiringi ya Kenya, mbese hasaga miliyoni 12 tuyavunje mu mafaranga y'u Rwanda, yari yatuwe n'abakristo kugira ngo azakoreshwe mu kwagura urwo rusengero. Mu kwagura urwo rusengero nawe ati ndayatwaye ruzaca Imana. Umubitsi w'ayo maturo ngo yatunguwe no kugera ku rusengero mu gitondo cyo ku wa mbere w'iki cyumweru, agiye kuyareba asanga aho yarabitse haramuhamagara. Ngayo nguko uzamucirigera azamutungira agatoki inzego z'umutekano za Kenya, cyakora abajura baragwira Xavera, hari abadatinya n'inzu y'Imana
ababo bararenze akayamvugo yabuvu. oya bararenze nanjye nashobewe ubu ngubu. Reka ikiganiro cya none tucyanzurire mu isoko ridasanzwe ryo mu gihugu cyo mu Buhinde rimaze imyaka isaga 700 rigurishirizwamo abagabo. Rigurishirizwamo abagabo. Uretse Kigali Today yayanditse iyi nkuru iri no mu bindi binyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye birimo News 18, Daily Pakistan, Al Jazeera, Insert Live, Jagran, Paris Ghana n'ibindi Exavera, aho byandika ko iryo soko rirema buri mwaka kandi ngo iyo ryaremye ngo rimara iminsi 9 abagabo babakuranwaho mu biciro. Babakuranwaho mu biciro bati nimuze mwihahire ni kwa mukunda abantu mutesere remera hehe ibiciro biba byifashe bitereka natwe tubibasomere. Iri soko ngo riremera muri leta ya Bihar aho ngusanga ku munsi waryo imbaga y'abagabo bagandagaje munsi y'ibiti bya pipale mu isoko ryo mu karere ka Madhubani bategereje abakobwa babenguka bakabahaha umugabo agandagaje munsi y'igiti. Ibinyamakuru n'ibitangazamakuru byandika ko ibiciro byabo bigenwa hagendewe ku mashuri bize, imiryango bakomokamo uko imeze ndetse n'ibindi. Niba imiryango itifashije urumva igiciro gishobora kujya hasi. Aha ngo niho abagore cyangwa abakobwa bazana n'imiryango yabo bakaza kwicagurira muri abo bagabo w'ijisho ribengutse kandi bijyanye n'igiciro nyine akandururwa akavarwa ku isoko. Ibiciragwira. Iryo soko ryitwa Saurath Mera cyangwa se Savegashi rikaba rimara iminsi 9 buri mwaka kuva mu binyejana bisaga 7 bishize. Urumva ko rimaze igihe rirema. Ni isoko ngo rigamije korohereza abagore kubona abagabo bifuza kuko haba hari benshi batandukanye, noneho umukobwa wariremye agahitamo bijyanye n'ibyifuzo bye. Buri mugabo agashyirwaho igiciro hagendewe ku bushobozi bwe, harimo amashuri nyine yize ndetse n'umuryango akomokaho uko wifashe mu mufuka wawo. Abakobwa n'abagore benshi bo muri Bihar ngo babona abagabo babakuye muri iryo soko, cyakora iyo bariremye ngo bagenda baherekejwe n'imiryango yabo. Hanyuma iyo umukobwa cyangwa umugore abonye wakunze muri abo bagabo aramwegera agatangira kumubaza ibyangombwa bye by'amavuko, iby'amashuri yize, nyuma akabaza ibiciro kugira ngo ahagije kuba yamugura, ubwo bagatangira gucira. Abasore cyangwa abagabo bize ubwubatsi, buvuzi cyangwa se abakozi ba leta Jean Danyengo niwe bakunzwe cyane muri iriya soko. Uko bigaragara Exavera ngo umukobwa cyangwa se umugore ushaka umugabo muri iryo soko siwe uba ugomba gufata umwanzuro, ahubwo umuryango we ngo niwe uba ufite ijambo rya nyuma. Nubwo iryo soko ry'abagabo ryo mu Buhinde ritagikunzwe cyane muri iki gihe cya none nk'uko byari bimeze mu myaka yashize, bitewe n'uko ngo ubu ngubu hariho ubundi buryo bw'ikoranabuhanga bufasha abakobwa kubona abagabo ndetse n'abasore kubona abagore buzwi nka online dating apps. Iryo soko ngo rirakitabirwa n'abantu ibihumbi n'ibihumbi barimo abasore b'ingaragu, bamwe babanakoze ibirometero byinshi bizeye ko babona uwabakunda muri iryo soko akabahitamo, mbese akabahaha. Mu Buhinde kandi ngo hari n'isoko rigurishirizwamo abageni Exavera riri ahitwa Ihaudati, aho bashyirirwaho ibiciro hagendewe ku byo bazi gukora, ubumenyi bafite mu bijyanye no kwita ku ngo n'ibindi. Rwanda n'abavuze ngo wabuze umuranga na Jean natwe ajya gucagurira, ariko turavuga bakiri ku isoko. Nuko kandi twanzuye tunabashimira kuba twakibanyemo iki kiganiro. Mukomeze mwumve Radio Rwanda kandi mugire weekend nziza. Ciao ciao.